Urakoze se? Ye baba we, yewe ye. Byakunze, ahubwo se uyu munyamakuru ntankoraho? Yewe, nagakoze, ahubwo arayatwara pe. Oya, babu nyine, babu we. Umva se, babu. Twumvikanye kuri bumwe. Genda gake, genda gake, genda. Kuko njyewe Udakoramo, udakoramo. Icyo nababwira mwe, abaribwa mu kiziba cy'inda, izo zose turazivura. Uri kuyifotoreza sha, hanyuma Ni ubutunzi da. Nongeye kubaha ikaze, bakunzi bacu. Rero uyu munsi nanone ndi ahantu kure cyane, hari umuvandimwe hano cyangwa se umugabo, uri umugabo se? Je ndubatse nawe. Hari umupapa wamamagaye, ansaba ko naza kuba mari kubera ko yiteguye kuba yahabwa umutungo cyangwa se ubutunzi. Gahunda iteye ute kugira ngo twihutishe, mbe nanjye nasubira mu zindi gahunda? Okay, nk'uko babizi nitwa Nziza Gilbert. Njyewe ubwanjye saa izi ngizi hari ukuntu nigeze gutekereza, mbona abandi bana n'abandi bagabo. Abandi bantu muri make. Ye, abandi bantu nyine. Uvuga Urabyumva. abana, bakumva abana b'ababebe. Ni abantu basanzwe nyine bashaka imitungo. Hanyuma bwa mbere ndabikinisha, mbona rwose biranampiriye. Bivuze ngo we ni ubwa kabiri ugiye kwakira umutungo? Ubu ni ubwa kabiri. Okay. Mbere wari wigeze Njye kwakira? narabikinishije, ngize amahirwe mbona birampiriye. Ndakira imitungo icyo gihe. Umutungo wa mbere wabonye se wahukumajije iki? Byagenze gute none ugiye gusubira? Umutungo wa mbere nabaga mu kazu k'ikode. Hanyuma icyo gihe birangije, amafaranga bampaye narayubakishije. Ubu ni ukuvuga ngo zino nzu turimo hano nagiye mbona, nubwo mbona Hose. habura amasuku. Ibi ngibi ni ibyo nakoze muri ayo mafaranga. Ni umutungo wari wahawe bwa mbere? Cyane cyane, biranashimisha ariko. None ugiye kongera ugerageze, muganga yaguhaye iyihe gahunda? Bimeze bite? Muganga ubu ngubu urabona narashiriwe. Yarashize? Yarashize, nawe urabireba, kuko ibikorwa nakoze ni byinshi. Biragaragara kandi sha, hano ni inzu nziza kabisa, urabona n'amaparafo ni nziza cyane. Cyane. Nayibonye. Cyane, niba wanahatembereye kandi no mu kanya turahatembera ntabirenze. Okay, hanyuma rero ubwo ngubwo urumva nakoze ibikorwa nk'ibi ngibi, amafaranga arashira, nza gutembera mbona umuntu w'umuvandimwe, numva arimo arambwira ngo ashaka kugurisha agashyamba kiwe. Agasambu? Ishyamba. Ishyamba. Inturusi. Ishyamba ryose isambu ubundi ubwo? Isambu niyo ibikubiyemo ibyo by'amashyamba, amazu, byose si isambu? Iri iranakomeye cyane, ahantu ujya no kuri banki bakagwa amafaranga. Nuko rero Uravuga ati reka nongere ngerageza andi mahirwe. Ndabatereka ngerageza Muri make warashyekewe. Naho hantu wabonye ntabwo aho waririye ntabwo wapfa kuhava. Cyane. Nuko mpita mpamagara undi muganga, arambwira ati nta kibazo, ati ayo mahirwe se ko aba yemewe kongera kuyakoresha. Wa wundi wari uriho ubwo? Okay. Bivuze ngo ushaka guhabwa uyu munsi, umutungo baguhaye warangira n'ubundi akongera akaguha undi. Cyane, iyo ukoresheje neza abona utaranawusesaguye birakunda. Bisaba nyine ngo ube ufite igikorwa kizima wagaragaje, nawe yabonye akabona ko utapfushije ubusa. Urumva ntabwo umuntu yaguha ikintu ujye mu ndaya. Ngo ujye mu ndaya, ngo ujye kuyagura amandazi. Wamenye ubwenge. Ntabwo byashoboka. Urumva iyo wubatse uba wubatse, ibikugora nyine biba biri aho ubitekerezaho. Nuko gusa ngira amahirwe arongera ambwira ko ibyo bintu bishoboka. Bishoboka. Hanyuma yaguhaye, yakubwiye ko kuri uno munsi harasabwa iki? Ndagira ngo naze kugutinza, we nawe ugasanga yanarakaye, bariya nabonye barakara nabi. Harasabwa iki aka kanya? Tugiye gukora iki? Nicyo ugiye gukurikizaho? Bimeze bite? Njyewe yarambwiye ati nta birenze, kubera urabona mvuye no mu kazi, ntabwo ko yarampaye umutungo, ntabwo yambwiye ngo nicare, mvuye mu kazi gusa amasaha yari yampaye ni aya ngaya. Ubwo ngira ngo Kuko zino saha ntizigera kabisa guha umutungo. Cyane, ndi bumuhamagare ahubwo. Urampamagara kuri telefone ubu? Ni nayo mpamvu nagutumyeho nyine, uriya rega ibintu iyo birimo kuba ku mugaragaro kugira ngo n'abantu n'abantu babashe kubibona, batazagira ngo ni iki n'iki. Ahubwo yari yampaye nomero, wamuhamagara ahari. Muhamagare, nta kibazo. Urabona nateye n'imbere. Usigaye ufite smart. Ariko urakoresha agatushe. Cyane. Kurebera amakuru, babonera ku gihe. Urabizi oh. Aha ngaho ndeberamo izi nomero. Nta tuyinite. Nta tuyinite, gerageza Tuyinite urebe. Wapi? Tuyinite wa muntu we. Izihe? Zizanditseho muganga? Ni izo ngizo, nta birenze. Ngire. Ngerayo turebe. Ngire rwose tumuhamagare, ako nizere ko nawe wenda uri bume agatike nk'umuntu waje abuze guhabwa amafaranga ngenda aho. Aya. Okay. Nta birenze, bijya bikunda. Ubwo rero tumuvugisha nyine. Arabizi ko hari itangazamakuru, yarabikwemereye? Oya, yarabinyemerera, arambwira ati nta kibazo pe. Inka rero. Turebe. Turebe ko ayifata. Umuganga rero nawe ni mwiza, umuntu uguha n'amahirwe. Ubwo nimba yaraguhaye akaba agiye inaciyemo desha. Ntabwo ajya abeshya. Halo? Yego, mwana wacu. Muraho neza muga? Mukomere cyane, mukomere cyane. Yego, ni wa muhungu wawe rero mwari mwavuganye. Yego, nakubonye. Yego, ubwo ngubwo nari nagerageje ngo ndebe uko byagenda, ndebe niba byakunda kwa kundi. Igikoresho nakubwiye uragifite? Ndagifite, reka ashake uburyo nkitegura. Gitegure, kiyegereze vuba vuba. Yego muga. Hano nta kintu kirimo. Ntacyo. Ndagifite. Note nakubwiye ugomba gutegura yo kwifashisha muri icyo gikoresho uragifite? Ndayifite nayo. Ngaho yifate uyihuheho, uvuge ngo gutunga no gutungana no kwa nyubabyeyi, ushyire muri icyo gikoresho, nurangiza ufunge neza, numara gufunga ubwire. Yego, ibikoresho ni ibyanyu mubyeyi, ibikoresho ni ibyanyu mubyeyi. Ngaho funga neza. Yego, murakoze. Kanze turebe. Uriraho. Nabikoze umunsi. Washoje gufunga neza mwana wacu? Nabigerageje rwose, nta kibazo. Ngaho pfukama hasi wikorera icyo gikoresho, pfukama hasi wikorera icyo gikoresho. Ntakikoreye. Uvuga ngo nishimiye umugisha mugiye kumpa ababyeyi. Nishimiye umugisha mugiye kumpa ababyeyi. Ngaho tubura igikoresho, uteke hasi, urambike ibiganza. Nabikoze. Vuga ngo gutungana no kwa nyubabyeyi, nurangiza ufungure neza witonze, umutungo wawe wazamba. Gutunga ni ukwanyu mubyeyi, gutunga ni ukwanyu mubyeyi. Fungura wakira ubutunzi bwawe. Yego. Ubutunzi bwawe wabubonye? Muga. Ubutunzi bwawe wabubonye? Amaye nka ndimo ndabubona pe, nubwo ntari nabisoza ariko nabubonye pe. Muga, urongera urabikoze se? Ye baba we, yewe ye. Byakunze. Ahubwo se uyu munyamakuru ntankoraho. Yewe nagakoze, ahubwo arayatwara pe. Oya baba nyine baba we. Umva se, Twumvikanye kuri bumwe. Genda gake, genda gake, genda gake. None se muga, Yego. Nakuvugisha? Uretse, uretse, uretse. Nta kibazo mvugisha, nta kibazo mvugisha. Hari abantu batajya bizera ko ibi bintu bibaho, ni iki wababwira? Kuko njyewe Udakoramo, udakoramo. Icyo nababwira ni uko namwe ubwanyu mwaba abatangabuhamya. Uwo nguwo mbikoreye, nomero zanjye azibahe, muzazishyire kuri screen kugira ngo abagenda mu batwiyitirira abayoboke muganga w'ukuri. Yego. Kuko njyewe ibyo nkora birivugira cyane, ko namwe mubyirebeye n'amaso Ngenda yanyu. byibone rwose, ubu ndumiwe pe. Biratangaje. Hanyuma se muga, Rero nabwira abantu yuko bava ku giti dore umuntu, kuko ibyo dukora birizewe cyane ko ibikorwa byivugira. Hanyuma se muga, uretse kuba mutanga ubutunzi, abantu bafite ibindi bibazo bitandukanye cyangwa uburwayi butandukanye, bo mubafasha iki? Turabafasha cyane rwose, kuko ntabwo ari ubutunzi gusa, turanavura indwara zananiranye, uburemba, ubugumba, abajya mu mihango ndetse ntikame, abaribwa mu kiziba cy'inda, izo zose turazivura. Uri kuyifotoreza sha, hanyuma Ni ubutunzi da. None se muga, Yego. n'abari hanze y'igihugu murabafasha? Aho umuntu yaba ari hose, nk'uko nguko ngo tumufashije tutari kumwe nawe, aho umuntu yaba ari hose turamufasha, nta kibazo. Nomero yawe nze kuyishyiraho, nta kibazo se kuyimanyikira kugira ngo n'abandi tubafashe Kuyiguha rwose, uyishyire ku kiganiro, nta kibazo, kugira ngo n'abandi bakeneye ubufasha bazahamagare iyo nomero. Nsoba murakoze cyane. Ubu rero ugiye guhita ukora iki? Ubu ngubu se nta kintu Ishyamba. Nakiye ngiye kugura ishyamba, ariko rero Amasuku yawe urabona n'undi n'amasuku nasoza. Akada. Nese nzakomeza mba umuhinzi? Nzagura n'akamoto nzajye ngenda Wigira mu muhanda. Umva nawe, ama ifaranga riza n'irindi. Iyi ngo ntacyo mayanjye, nanjye nikomereze. None se nawe ndaguha, wazasabye muganga mwa? Bize kuma uwo ngo nimba yaragiye hanze, ubwo wabungize amahirwe mbonye undi, nanjye uwo ngomba kumwegera. Akera nyine nkwiyereka soda. Bibiri. Umva kandi, umva se, twumvikane gatoya, uzashaka uwawe mugabo, ntabwo naguhaye nomero ubundi. Nuko rero twumvikane, nakuzanye ngo urebe ibikorwa bankorera, ahubwo umva se, zigumane uzihereze n'abandi, kuko njye ibi ni ibyanjye. Sawa. Ntwaye amafaranga none se. Sawa, ntari reka ngumane nawe. Ako ni ka soda mwa. Sawa, igenda nyine ujye kwigurira Reka ishyamba. nigendere sha, urumva. Ufate ifoto. None se mwa, twumvikane gatoya. Ugiye guhita ukinga noneho. Umva se. Barayiba ukiyajyana kuri banki uyabitse mani. Witonde kure kote se njye ntacyo. Sawa rero, igenze neza. Icyakora nanjye ikintu mbonye ni uko ari ukuri, nanjye ndi umugabo wo kubihamya. Uyu mugabo kabisa mbonye arenze sha, ararenze kabisa. Bye.